inshuti mukurikiye radiyo Mariya Rwanda, turabasuhuje tubana ikaze ku kiganiro twabateguriye. Aha twasuye abakarizmatike bo muri paruwasi Stella Maris, by'umwihariko ikoraniro Mfite Inyota rikorera mu mujyi wa Gisenyi kuri paruwasi. Uyu munsi turi ku cyumweru tariki ya 28, aho tugiye kuganira ni ibyiciro bitandukanye. Tubasanze mu cyo bita noyerariji. Ese iri koraniro ryatangiye ryari, rifite ayahe mateka, kuki bahisemo kujya muri karizmatike, ubuhamya bwabo ni ubuhe, ni izihe mbogamizi bahuye nazo cyane cyane mu mateka y'u Rwanda, bazivuyemo bate, usanga ari abakarizmatike bishimye, ndetse andi makoraniro yose yo mu Rwanda yifuza gukorana gusura umubano n'iri koraniro Kigali n'ahandi. Ni ikoraniro riherereye rihana umupaka n'amakoraniro ya Kongo, amaparuwasi atandukanye. ase Kongo yabimariye iki nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda? Ese iri koraniro nk'uko tubyumva ryaba ryaramariye iki Kiliziya Gatolika y'u Rwanda muri diyoseze ya Nyundo? Hamwe n'ibindi byinshi turagenda tuganira. Turi kumwe n'ababyeyi, turi kumwe n'abapapa, aba bose baraduha ubuhamya. Ngewe mwumva uyoboye ikiganiro nitwa Magarambe Theodore, nkaba ndi umuvandimwe wanyu mu buzima busanzwe, ndi umunyamakuru. Turatangira rero tubaza umushumba w'iri koraniro Mfite Inyota, yitwa Bwana Twahirwa John, akaba ari umukarizmatike wabigiyemo akiri umwana muto kugeza uyu munsi, akaba ari umugabo wujuje cyangwa urengeje imyaka 50. John, rero tuguhaye ikaze. Mwiriwe neza, murakoze kuri radiyo Mariya Rwanda n'abateze amatwi bose. Nanjye ndabanza gushimira Imana aka kanya tubonye, ndetse tunashimira n'ivugururwa muri Roho Mutagatifu ryatumye uyu munsi umuntu ashobora kumva hari icyo nawe yavuga, hari n'icyo yakora, hari n'icyo yageza ku bandi, kubera ko kubw'ingabire za Roho Mutagatifu uyu munsi umuntu yakwihanukira akavuga ati Nyagasani yankoreye ibitangaza, izina rye ni ritagatifu. Kuko rero mwari mumbajije ikoraniro ubwaryo wagenekereje ryitwa Mfite Inyota, ariko mu izina nyaryo n'abasabye Nyagasani icyo gihe babisabye basenga, bari koresha izina ry'igifaransa ryitwa Je soif. Ni nk'uko tubisanga nyine ni Mfite Inyota, tubisanga muri Yohani umutwe wa 19 umurongo wa 28, aho Yezu Kristo ubwe avuga ngo afite inyota. Kugira rero inyota, twebwe iyo tunabivuga dushimishwa nuko twagira inyota y'urukundo, twagira inyota yo gutabara, twagira inyota yo kugira icyo tumarira abandi. Icyo nicyo cyitwa izina ryacu ryitwa Mfite Inyota. Nanone rero warubajije ngo amateka yaryo, nayo ndayavuga mu ncamake. Ndavuga akanya gatoya kubera ko iri koraniro ryatangiye mu 1984, nyuma y'uko ivugururwa ryari rigeze mu Rwanda, riza gahoro gahoro. Aho ryahereye twagiye twumva ayo mateka ukuntu byatangiye. Nanga ku Gisenyi byatangiye muri 1984, aho ikoraniro ryari ritangije. Ubwo turavuga igihe ikoraniro ryari ritangiye. Nyuma yaho rero murazi ko nyuma y'imyaka 10 cyangwa 6 habaye intambara iraba. Nyuma y'iyo ngiyo 94 haba jenoside yakorewe abatutsi. Icyo gihe abantu baratatana, baragenda hirya no hino. Koko hamara igihe abantu mu kwezi kwa 7 abantu batangira kwambuka baza mu Rwanda, ariko baza ibintu byose byari bimeze nabi, ku buryo na Kiliziya ubwayo nta musaserdoti n'umwe wari uhari. Diyoseze ya Nyundo yari yarapfushije abasaserdoti
batabarika n'abihaye Imana, ariko n'abakirisitu barapfuye. Muri icyo gihe rero abantu batahuka ukwa karindwi, ukwa munani, ukwa cyenda, kiliziya yabagaho nta basaseredoti, ariko bamwe mu bakarizmatike bagiye bahahurira bakavuga bati se tuzabaho tudasenga. Nibwo batangiye kuvuga bati ariko koko abantu bahurira ku kiliziya bashobora gusenga. Ubwo bitangira hakorwa celebration ariko ziyobowe n'abakarizmatike, bakavuga bati n'ubundi icy'ingenzi ni ukwemera abantu bafite. Naho ngaho rero kiliziya ubwo iratangiye, buri cyumweru hakaba umuhimbazo, hakaba celebration. Noneho ikitandukanye n'wenda n'indi mihimbazo y'ahandi yagiye iba, nta Eucharistia, nta sakramento twari dufite, bigatuma uwayoboye uwo muhimbaza avuga ati n'ubundi wo duhabwa tumuhabwa mu kwemera. Abajya ku murongo cya gice cyo kujya guhazwa, abantu bagatambagira, bagakora uwo mutambagiro uva aho bari bicaye bagana altari, bagahabwa Yezu mu cyifuzo. Yezu Kristo tukamwakira, Yezu Kristo tumubamo. Ubwo ikoraniro ryongera kubyuka, rirongera ritangirana ariko imbogamizi imwe yuko abari bahuriye mu gihugu bari bavuye amahanga yose, harimo n'abatazi Ikinyarwanda, bafite indimi baje bazi. Izo ndimi rero n'abari basanzwe ahangaha nabo kikababera ikibazo. Ariko uri kwa gusoma ibyakozwe n'intumwa, kwa gusoma ibaruwa ya Paulo Mutagatifu, twese tuza gusanga nubwo naba ntumva ururimi rwawe, ariko icy'ingenzi ni uwo dusingiza, ni uwo dusenga. Ubwo abantu baratangira ku buryo iri koraniro muri ayo maza ya mbere hajyaga imbere abajya kwigisha, hakaza uzi Ikinyarwanda ariko uza kuza gusemura mu rundi rurimi. Ubwo tubaho muri ubwo mu Giswahili, mu Gifaransa, mu Lingala, buri kintu cyose. Dutangira muri ubwo buzima bw'uko abahahuriye nibura buri wese atahari icyamufashije. Dutangira guhuza imiryango yaba bari basanzwe ahangaha ndetse n'abari baturutse hakurya, kugira ngo twese dukore umutambagiro hamwe, dusenge. Ikoraniro ubwo rirongeye rifashe umurongo. Twari twagize amahire kuko wari uriyoboye mbere y'94, ni nawe n'ubundi twahasanze, twese turafatanya. Ariko uyu munsi ntushobora kumenya niba uyu nguyu akomoka he, niba uyu nguyu aturuka he, kuko twese turi abana b'Imana. Ugifite akanya k'ijambo reka maze gushimira, ariko noneho ku giti cyawe icyo gihe wari ukiri umusore, ese icyo gihe mwahazwaga mwumvaga koko muhagijwe Yezu? Ni uruhe ruhare mwagize kugira ngo mwongere mwubake ubumwe bw'Abanyarwanda, cyane cyane bushingiye ku kwemera kwa Kiliziya Gatolika icyo gihe nyuma y'94? Ndaguhamiriza ko twahabwaga Yezu. Buriya ibihe biha ibindi. Abakarizmatike gusa cyangwa n'abandi bakirisitu muri rusange bazaga baturutse hirya no hino, ntabwo bari abakarizmatike gusa. Abari bayoboye uwo muhimbazo nibo bakarizmatike, ariko ubundi n'abandi bakirisitu bose barazaga. Kandi koko wabona ukuntu bateye indirimbo yo kujya guhazwa, abantu bakava mu ntebe bakajya guhazwa, wabonaga abantu bageze mu ijuru. Buriya ejo bundi covid iza byaje kunyibutsa icyo gihe. Muribuka ko twese twakurikiraga inyigisho hirya no hino kuri televiziyo, ku maradiyo, abahazwa bari muri studio, twebwe twicaye aho turi. Ibyo byatumye dushobora natwe kumva ka gaciro ka mbere. Twarahazwaga kandi tugahazwa neza, kandi bikadufasha. N'uyu munsi rero nta cyatuma abantu tutumva ako gaciro ko guhazwa. Ku bijyanye rero n'ubumwe n'ubwiyunge, twagize amahire. Nyuma mu 1998 99 muri 2000, muribuka ko Kiliziya Gatolika yari kwitegura yubile y'imyaka 2000 ndetse n'imyaka 100 ubukirisitu butangiye mu Rwanda. Icyo gihe twakoze icyitwa sinode muri diyoseze ya Nyundo.
aho twari dufite insanganyamatsiko yitwa ubukristo butubyarira ubuvandimwe nyabwo. Icyo gihe rero byatumye abantu binjira mu ruhererekane hamwe na kiliziya yose, gutangira kumva ko buri wese ari umuvandimwe wawe. Ibyo byadufashije noneho kumva, kubera ko buri wese, uribuka ko 99 cyangwa 98 hagati aho, mwibuka ko impunzi zagarutse, babagaruye ari benshi cyane, n'wenda hagarukamo n'abatarifuzaga kugaruka mu gihugu. Icyo gihe rero hari ibibazo, ariko tugitangira muri sinode icya mbere twahuye n'ikibazo mu ikoraniro Jeswafe. Ikibazo cya mbere ni uko kiliziya yari idusabye kwiga ku kibazo gihangayikishije cy'amoko. Abandi bakavuga bati twe nta bwoko dufite. Tukavuga tuti mu ikoraniro ntabwo dushobora kujya hirya ya kiliziya yabonye ko ikibazo gihari, nimuze twicare dusase inzobe tujye muri gacaca kugira ngo ibibazo tube twabasha kongera kubana, ariko twaganiriye. Mu bakarizmatike naho rero byarabaye, wabaye umwitozo. Nanashimira ko ngewe mbifitemo uruhari, ku buryo byari ukuvuga ngo wowe uri iki, ese turapfa iki, kugira ngo dushake umuti ushobora gutuma abantu bongera kubana. Uyu munsi icyo dushimira ni uko ikoraniro Jeswafe, yaba umuhutu, yaba umututsi, yaba uwari umukongomani, ntabwo icyo ari cyo tureba. Icyo tureba nuko twese duhujwe nuko turi abana b'Imana. Arakoze cyane Bwana Twahirwa. Turaza kumugarukaho mu kanya. Nagira ngo duha akanya Cyprien na madamu. Twibutse ko uyu Cyprien na madamu we ni couple bafite ubuhamya bukomeye cyane, aho bari abagatolika, nyuma yabwo baza kujya mu yandi matorero n'amadini, ariko uyu munsi bakaba baragarutse muri kiliziya, muri Renouveau Charismatique Catholique. Karibu Bwana Cyprien. Yes, akanya na kanyu rero nagira ngo mutubwire, muri mu ikoraniro mfite inyota. Iyo nyota ni gute yabasanze mu itorero rya Gikristo ry'Abaporoso muza kwisanga muri Charismatique? Murakoze. Nitwa Nabukire Cyprien, nkaba ndi mu ikoraniro Jeswafe, ariko mbere nabaga mu itorero ryitwa New Jerusalem Church, ndi n'umuyobozi. Muri pasiteri? Nari pasiteri, ari nje uyoboye, nyubaye abandi ba pasiteri. Ibyo uvuze ngo nisanze gute muri Charismatique, mbere yaho twese twari abakristo dusanzwe, ngiye n'umuryango wanjye, ariko nyuma yaho tuza kujya muri iryo dini ryitwa New Jerusalem Church, ariho nari n'umuyobozi ndetse n'umufasha wanjye. Nyuma yaho cyakurikiyeho nuko twagarutse mu gatolika, twisanga mu ikoraniro Jeswafe kubera uburyohe bwaryo dufatirwamo. Uko twafashwe rero ni indirimbo nziza bagira na Roho Mutagatifu. Twafashwe na Roho Mutagatifu, ari wowe natwe twisunga, ariko muzi ko namwe mwese bitandukanye n'andi madini. Gatolika burya ni umubyeyi, nubwo kandi amatorero menshi ahari, ariko Gatolika niyo ya mbere. Ni nayo mpamvu twagarutse ko ni naryo dini twabatirijwemo twese tukiri abana. Urumva ko byari ngombwa ko tugaruka. Murakoze. Kugeza uyu munsi niki byaba byarakumariye mu iterambere rya roho ndetse no mu buzima busanzwe? Mu iterambere rya roho, Charismatique yaramfashije cyane. Ni hahandi ugera ukishima, hahandi ugera ugasanga abavandimwe bose muri kumwe, kandi mwese mukakira Roho Mutagatifu. Numva ikintu turusha andi madini yose, burya ntabwo buzuza neza inshingano za Roho Mutagatifu. Niyo mpamvu rero twisunze kuza muri Charismatique. Ikibazo ni kimwe, nagira na madamu akunganire. Shalom. Nanjye ubundi nitwa Umulisa Bienvenue, nkaba nari katolike, nabatijwe mu mwaka w'1900
1975. Hanyuma nyuma yaho naje kujya muri ADEPR. Nyuma y'igihe gitoya, kubera ko umutware yagiye mu rindi torero, nanjye ndamukurikira, ariko mu by'ukuri nta mpamvu yo guhindura aho usengera ngo ujye ahandi, kuko nta torero riruta Eglise Catholique. Ubu ngubu ndishima, turasenga muri Jeswafi, ni ikoraniro riba muri paruwasi ya Stella Maris. Turasenga tugafashanya, tugashyira hamwe. Haba harimo za minisiteri zinyuranye, hari minisiteri ya enseignement, njye nkaba ndi muri minisiteri ya chant. Turaririmba, tukaririmbira Imana, nkumva ni byiza cyane, kandi numva yuko hari aho navuye naho ngeze, kuko icyo gihe cyose nari mu baporoso nta nshingano zifatika nabashije gufata. Nubwo umutware yari pasiteri, narasengaga nkamufasha, ndetse nkarara kenshi mu byumba by'amasengesho. Nakundaga kubijyamo cyane, ariko nyuma aho nasanze naribeshye kuko kujya mu byumba by'amasengesho nasanze biyobya, kuko umuhanuzi wa mbere ni Yesu, ariko iyo umaze kubimenyera wumva utagiye muri ibyo waba utari umukristo. Cyane cyane ko bakubwira kugira ngo uhagarare neza mu baporose nyine, ko ari uko ugomba kujya mu buhanuzi. Ngo icyo gihe nta kosa ukora, kuko ngo baraguhanura bakakuvuga, ariko byose nasanze ari ukubeshya. Umuhanuzi wa mbere ni Yesu, turamusenga, twagira ikibazo tukajya muri chapelle tugashengerera, kandi Yesu akadusubiza. Urakoze cyane. Iri koraniro mfite inyota, rifite ibyo bita za minisiteri. Aha dufite umwe mu bayoboye minisiteri ya sosiyale, cyane cyane ari igaragariramo ibikorwa by'urukundo, ukuye ibyo Berije avuze n'ubuhamya twumvise bwa couple Cyprien. Turi kumwe na Rangwida. Muraho? Nagira ngo tubwire, tubasanze muri kuganira ku bikorwa by'urukundo, bigenda Murakoze cyane. Ibikorwa by'urukundo bikorerwa cyane cyane muri minisiteri ya sosiyale, iyo twita amaguru y'ikoraniro. Tumenya abarwaye muri twebwe, muri za minisiteri zose zigize groupe de prière yacu, ariyo Jeswafi. Uwarwaye tukamusura, uri mu bitaro tukamusura, uwapfushije tukamumenya, kandi uwagize ibyago we dukora uburyo bw'umwihariko, tubana nawe arwaye, tukazarangizanya nawe wenda yaranitabye Imana. N'uyu munsi tuvuga icyo gikorwa tukivuyemo cyo gusura uwagize ibyago muri twebwe. Twari dufite umupapa twatangiranye watashye, ariko uyu munsi ni umunsi wa nyuma y'iminsi 40, ariko twifuje nanone kongera kubana nawe. Nashaka ngo tubwire ku wa gatanu cyangwa undi munsi mwagenye murahura, ese iyo muhuye wenda mu minota 2 isigaye, utubwire icyo mukora, mugemurira abameze gute, mwita ku bameze bate? Icya mbere kiduhuza ni isengesho, twarirangiza tugashyira hamwe imbaraga zacu, zaba iz'ibiribwa, zaba iz'amafaranga, ayo buri wese yaramukanye, dushyira hamwe tukajya kureba imbabare, zaba ari izo mu ngo, zaba ari izo ku bitaro, zaba ari izo muri gurupe yacu, biterwa n'uko nyine twabyizeho. Turahura buri wa gatanu, noneho tukabyigaho, ibyo twemeje twese akaba ari byo dukora. Yarakoze cyane. Mu minota mike twamuhaye, iri koraniro rinagizwe ibyo bita za minisiteri. Twahisemo nkeya kuko bafite za minisiteri hafi 5.
reka dukurikizeho minisiteri y'abigisha uyihagarariye arahari, nyuma yabwo turi buze gukomeza n'ubuhamya. murakoze. Minisiteri ishinzwe, Witwa bande? nitwa Nkerabigwi Marco, nkaba ndi muri minisiteri ishinzwe kwigisha mu ikoraniro. Iyo tugiye gutegura ijambo ry'Imana turaterana mu bagize minisiteri, hakaba hariho itsinda ry'ubuyobozi rigizwe n'abantu batanu. Muri abo bantu batanu nkaba ndimo. Turaterana tugategura ijambo ry'Imana, tukamanza gusenga, twamara gusenga ubwo habaho gutombora. Ijambo ry'Imana dutomboye akaba ari ryo riba rizatambuka mu ikoraniro, tukarishyikiriza ubuyobozi bw'ikoraniro. Ubwo haba hateguwe uzaritanga, nawe tukarimushyikiriza akaritegura, akazaritanga mu ikoraniro ku mugaragaro, mu ikoraniro hagati hose. Urakoze cyane. Ahangaha dufite na minisiteri ishinzwe gususurutsa ariyo bita minisiteri des champs, ngira ngo abaduteze amatwi hirya no hino ku isi ndetse no mu Rwanda by'umwihariko murabyibuka, iyi minisiteri iza ikibeho kuririmba mu Ruhango n'ahandi henshi, ndetse no muri yubile bakaba bari barateguwe ko aribo bazayisusurutsa, ariko kubera ko dufite yubile z'impurirane twahisemo kuzaririmba iwacu. Umuyobozi wayo rero arahari wungirije. Muraho? Yego muraho neza. Nitwa Mukanoheri Germaine. Uraza kutubwira uko bimeze, ndetse munyuzamo nkumva n'indimi zo hanze muri kuziririmbamo, umwihariko w'ahangaha gusa. Ni ukuvuga ngo mbarizwa muri minisiteri y'abaririmbyi, nahawe ubutumwa n'ikoraniro mfite inyota. Dutangira dusingiza Imana, natwe tuyoborwa n'isengesho mbere ya byose, kandi indirimbo turirimba ni iziba zijyanye na litirijiya. Ni ukuvuga ngo natwe tugira umwanya wo kubitegura, yaba ari izo turirimba mu misa cyangwa izo dukora muri ruwanje mu isengesho. Tugira ibice bitandukanye, dusingiza Imana, dusingiza Yezu, dusingiza Roho Mutagatifu. Aho hose tuba twabiteguye, kandi uburyo turirimbamo ni uburyo tuba dutanga ubutumwa. Ntabwo twiririmbira twe ubwacu, dufasha abandi ariko natwe tutiyibagiwe. Muri uwo murimo rero wo kuririmba bituma numva ndushaho gusingiza Imana nkurikije amagambo aba ari mu ndirimbo tubwirwa, hamwe n'abavandimwe tukarushaho kunga ubumwe kugira ngo dususurutse abavandimwe bo mu ikoraniro ndetse n'imbaga yose y'abakristo. Abantu bashimishwa no kuba muririmba mu ndimi z'Igiswahili n'Igifaransa rimwe na rimwe n'Ilingala. Ese byaba bifitanye isano n'uko muturanye na Kongo, hari icyo bibamarira muri aka gace by'umwihariko? Ni koko bifite icyo bitumariye nk'abantu dutuye muri aka gace twegereye n'umupaka wa Kongo, cyane ko ikoraniro rigitangira n'ubundi twari turimo abantu batandukanye, kandi twese tuvuga indimi zitandukanye. Nk'abayoborwa na Roho Mutagatifu rero, twe nta mupaka, nta ndimi, twese turirimba mu rurimi urwo ari rwo rwose, yaba Igifaransa turakiririmba ku bacyumva n'abatacyumva, yaba Ilingala turaririmba, yaba Ibiswahili, mbese turirimba indirimbo zitandukanye tuyobowe na Roho Mutagatifu. Ariko iyo habaye n'igihe cy'ibyago murifatanya? Yego, ubutumwa bwose rega buriya minisiteri zose zisa nk'izikorana. Iyo habaye igihe yaba ari icy'ibyago twese turifatanya, yaba ari igihe cy'ibirori bw'ubukwe byose tukifatanya, mbese nk'uko intumwa zakoraga zikorera hamwe, natwe niko dukora. Murakoze cyane. Mu minota ibiri tugiye kwakira ushinzwe mu Rwanda bamwe babita abatakambyi, abandi hano tubita minisiteri ya intercession yo gusabira abarwayi. Umwe mu bayihagarariye uze gutinda cyane cyane ku musaruro. Ese
minisiteri yanyu uko ikora birazwi n'icyo kimwe n'ahandi hose, ariko noneho tubwire se hari abakira koko? murakoze. Minisiteri yacu, Amazina ya Cecile. amazina yanjye nitwa Kayirere Cecile, ndi muri iyo minisiteri y'abatakambyi ariyo intercession, twifatikanya n'abavandimwe, ubutumwa twabuhawe n'ikoraniro ndetse na paruwasi Kabibizi. Ubwo dushinzwe icyo twemereye Nyagasani ni ugutakamba, tugasabira abandi, tugasabira abarwayi, abaje bifuje isengesho tubanza kubatega amatwi tukumva uburwayi barwaye. Niba ari abarwaye uburwayi busanzwe turabasabira ariko tukabohereza kwa muganga. Niba ari uburwayi tubona bujyanye na roho mbi turabasabira. Uwo tubona ko akwiye gusanga umusaseridoti agasaba penitensiya tukamuhuza n'umusaseridoti. Hagati aho rero hari abantu benshi bahakiriye cyane abarwaye roho mbi, ariko agakira kuko nawe yemeye kutubwira iby'ubuzima bwe, niba yaragiye mu bapfumu, niba yaragiye agacibwa indasago, mbese shitani ifite aho yuririra. Ubwo iyo tumaze kubyumva turamusabira, byaba ngombwa tukitabaza umusaseridoti. Benshi barakize ugaruka muri kiliziya, hari abatahabwaga amasakaramentu bagarukira Imana no guhabwa amasakaramentu. Hari abo duhura nabo biberaho gipagani, ariko iyo bamaze kumva ko Yezu akiza, ubwo bagarukira Imana guhabwa penitensiya, abatasezeranye bagasezerana. Ubwo benshi bagiye batanga ubuhamya mu ikoraniro ko bakize, bakijwe na Yezu. Ubwo butumwa tubukora turi muri shapere imbere ya Yezu, haba hari isakaramentu, natwe abasabira abandi tukumva koko Yezu ari we wakijije, tugashimira Imana. Hari ikibazo cyakunze kuvugwa cy'ibyumba by'amasengesho, ese hari kese mubona z'ababigiyemo babivamo babaho ubuhamya? Hariho abagiye mu byumba by'amasengesho bumva ko ariho babona umukiro, ariko ababashije kumva ko Yezu ari umukiza baduhaye ubuhamya, kuko bajyaga mu byumba by'amasengesho aho kubafasha ahubwo bakabateranya n'abavandimwe. Abagarutse barakize kandi bari muri kiliziya. Urakoze cyane mama Cecile. Reka mbere yuko twinjira mu buhamya bw'abavandimwe batandukanye turi kumwe muri uru rugo rw'umwe mu bavandimwe twasuye kwa Janvier, tubanze twumve na minisiteri ya AKEI mu munota umwe yo kwakira abashyitsi. Murakoze. Nitwa Mukadusabe Atanaziya, nkaba ndi umwe mu bayobozi b'itsinda ryo kwakira abashyitsi. Twebwe natwe dukorera mu ikoraniro, twahawe ubutumwa bwo kwakira abashyitsi no gutegurira ikoraniro muri rusange. Murakoze cyane. Muri AKEI hano twabonye ke mu rugo, noneho turi mu rugo rw'umwe mu bavandimwe, abayobozi bose niho bahuriye, nanjye niho mbasanze nk'umunyamakuru. Iyi ke yawe higenze ute, cyane ko nawe wakoze muri minisiteri? Murakoze cyane. Nitwa Tuyisabe Janvier, ubusanzwe nkaba mbarizwa mu ikoraniro mfite inyota ya Nyagasani. Iri koraniro rero mfite inyota, iri koraniro ryatugejeje kuri byinshi, ryadufashije mu buzima busanzwe, rituma turushaho kumenya Nyagasani uko bikwiye. N'iyo umuntu afite ikibazo, cyane cyane uri nko mu burwayi, wumva ko uri kumwe na Nyagasani, hari aho ryadukuye rero n'aho ryatugejeje, kandi usanga koko twunze ubumwe, twese turi bamwe nk'abavandimwe dutahiriza umugozi umwe. No muri aka kanya rero baje kwifatanya natwe dukorera inama mu rugo rwa Tuyisabe. Urumva ko ari ibyishimo nk'abavandimwe, tugasangira byose, ari ubuzima busanzwe, ari ku ijambo, ari no gusangira nk'uko abakirisitu ba kera babagaho, Nyagasani akabana natwe. Murakoze cyane Janvier. Hanyuma tugiye mu buhamya. Twibutse abakurikiye radiyo Mariya Rwanda ko turi muri paruwasi ya Gisenyi mu ikoraniro Stella Maris, aho bari mu rugo rw'umuvandimwe wabo tubasanze. Tugiye kumva ubuhamya rero. Ubuhamya bwa mbere
bagiye bakomoza ku buvandimwe bafitanye na Congo. Hano dufite umwe mu bavandimwe, ni umupapa ufite imirimo akorera muri Congo ariko agataha mu Rwanda. Nagira ngo tubwire, bakunze kuvuga ko Roho Mutagatifu atagira imipaka, kuri wewe ubyumva ute? Nje nitwa Apollinaire Karera. Nasanzwe ndi mu koraniro rya Groupe Emmanuel kuri Goma, hanyuma nimukiye muri ville mba muri Groupe Hozana, ariko hari ukuntu ibihe turimo byatumye nibera umuturage hano ku Gisenyi, hanyuma nsanga ko bibaye ngombwa ko Roho Mutagatifu ari hose, sinagomba gutsimbarara kuri Groupe Hozana cyangwa se Groupe Emmanuel zo kuri Goma, nza muri Groupe Mfite Inyota, Groupe J'ai Soif. Rero mpageze kuko nta mipaka nyine, basanga ko nagira icyo nkora, banshyira muri Ministère ya Enseignement, nkaba arimwo nkorera. Ariko kandi ndahamya ko nahageze nsanga hari ubusabane buhari ba Groupe J'ai Soif n'amagroupe zo kuri Goma. Iyo hari za recollection batumira abanyegoma bakaza, nta mipaka, nta moko, nta nationalité. Roho Mutagatifu ibyo byose aduha kubirenga. Ese kuba mwakira abanyegoma muri iri koraniro ryanyu, namwe mukajyayo rimwe na rimwe no mu byago njyamo namwifatanya, bigenda bite? Koko murabyishimira? Turabyishimira. Berge wacu Twahirwa yatubwiye ukuntu bari abavandimwe bo kuri Goma, iyo hari za circonstances baza turi mu kiryo bakatwerera, bakazana insigne de compassion, na Groupe J'ai Soif nabo bakajayo. Hari aho baherutse kuja umuvandimwe yari yitabye Imana, bajayo no muri bihe bitanameze neza, ariko bajayo bakora cyabazanye, barasenga. Ikindi batanga ikintu cyo sinzi nabyita guhoza amarira, ariko nyine barabikora. Ikindi kandi iyo hari na enseignement igihe cya effusion du Saint Esprit, nabwo baherutse kujayo. Donc birahari cyane. Nkabona rero ko Imana iduhaye kugira ngo abemera Kristo bose bayoborwe na Roho Mutagatifu, n'imipaka yaja ishira buhoro buhoro mu mitima y'abantu. Murakoze cyane. Muri iri koraniro ikindi kibaranga harimo ikintu cy'ubwitange gikomeye cyane. Abo tuganira bamwe bari muri rwa rwego twita abakire, bafite ubushobozi, bafite n'ubushake. Uyu tugiye kuganira, njye naje mu modoka ye, yikoreye ibyuma by'ikoraniro, n'abandi benshi bagiye baha amalifti kugira ngo baje mu butumwa. Uyu munsi nk'aho bawuhariye Nyagasani. Nayo tubwire ibanga aho mukura biriya byishimo yo gukora biri, ugatanga imodoka zawe, ugatanga ibyawe byose. Murakoze. Nitwa Mukarugira Agnes. Mu by'ukuri aho tukura ibyishimo ni ukuba turi intumwa za Nyagasani Yezu, nk'uko tuzi ko byose bikomoka ku Mana tukabihabwa n'Imana. Niyo mpamvu tutumva ko ibyacu ari ibyacu twenyine, ahubwo biba ari ibya rusange. Niyo mpamvu umurimo wose baduhaye mu ikoraniro tuwukorana umutima mwiza kandi tukawukorana ibyishimo. Wumva ko ibyo utunze ari ibya Nyagasani? Niyo yabimpaye, byose ni ibyayo. Amen. Muranyemerera wenda hari abavandimwe bamaze kwiyakira muri iri koraniro bikurikiranye n'amateka banyuzemo. Hari abo tuvuga babana na Yezu, bamwe bita abapfakazi, ariko barabyakiriye kubera Yezu. Nagira ngo mama nawe duhe ubuhamya, ni gute ubana na Yezu mu ikoraniro ukarangwa n'ibyishimo? Murakoze. Nitwa Bahati Marguerite,
mfite imyaka 15 umutware wanjye avuye mu mubiri, ariko ikoraniro ryaramfashije cyane. Iyo ngiye gusenga nkaririmbira Imana nkumva mfite Yezu, kandi Yezu nkumva ko ari byose kumufite. Ikoraniro ryaramfashije rero, ubu n'abana kubera gusenga ndabigisha bakumva, twese tukayoboka Imana. turi mu buhamya rero, hari n'abemeza ko ikoraniro ryabafashe kwiteza imbere kuri roho no ku mubiri. Hano hari ababyeyi, hano mama uri aho? Uri mu bantu twemera ko witeje imbere kuri roho no ku mubiri kandi ufite ibyishimo. Ese ibyishimo byaba bifitanye isano na roho mutagatifu ukesha ikoraniro? Nibyo. Amazina? Nitwa Mukamara Ansira, ndi umumama, nabyaye umwana umwe w'umuhungu, ariko nari nturanye n'umudamu wa berge wacu, yari akiri umwana, ari umukobwa, nkabona bajya gusenga, njye nkakunda kumva misa ya mbere, ngataha nza kugira amatsiko, bari abana njye narabarutaga, ndabakurikira, njya kureba igituma basubira ku kiliziya, nsanga bajya mu ikoraniro, mfite inyota, hari muri 96. Ntangira rero kujya njya muri iryo koraniro, biramfasha cyane, byamfashije kwiteza imbere kuri roho cyane cyane, bimfasha no kwiteza imbere mu buzima busanzwe, ndiyakira mu buryo nabagaho, ndetse binamfasha kugira ngo njye nshobora kwakira n'abo tubana. Nari mfite abaturanyi, najya gucuruza nkaza ngasanga bantotereza umwana, ariko maze kujya mu ikoraniro nasanze atari bo, nshobora gutera intambwe ndabababarira, nkabireba nk'ibisanzwe, nkigisha umwana ko niba avuye ku ishuri agasanga ntaragera mu rugo, atagomba kujya gukina hanze kugira ngo batazamuhungabanya. Nkamubwira najya ataha ajya mu nzu akinge, arebe televiziyo, nari nyifite kubera ko akenshi yagendaga ayikurikiye, ni nkora ubutwari bwo kugira ngo ngure iyanjye, umwana ye kujya ajya kuzerera, ajya kureba imikino n'abandi bana muri televiziyo zabo. Aho tugeze ni heza cyane, mwakomeza muganisha ku buzima busanzwe, niho wari ukomeje. Niki byaguteje imbere? Isengesho? Ese bya bindi tuvuga ko uwamaze kugira roho nzima noneho uribaka no mu buzima busanzwe? Nibyo, roho yanjye ihora ituje yishimye, nkumva nkunze buri wese, numpemukiye numva bitandemerera. Byaramfashije cyane rero. Yes. Ngayo nguko rero bakurikiye radiyo Mariya Rwanda, tugiye gusoza, turerekeza ku musozo, ariko bwana Twahirwa, umushumba, twe niko tubita berger w'iri koraniro, turi mu myaka 50 ya yubile, nagira ngo tuze gukomatanya n'ibi byose, tubwire ibanga mwakoresheje, hanyuma utubwire icyo mwishimira, bwere ubutumwa utanga, dusoze ikiganiro. Turishimira cyane ko ubumwe buranga ikoraniro ari ikintu cyiza twanarata,
muri iyi myaka 50 tumaze, ndetse no kuba twarubatse inzego mu ikoraniro. Bidufasha ko ubutumwa bwose bugera hose, kubera ko buri minisiteri nk'uko twagiye tuyivuga ifite inshingano, kandi izo nshingano iyo izikoze ikorerwamo minisiteri zose. Ibyo rero bituma abantu bashobora kuba bafite ubuzima bw'ikoraniro ryose, ndetse bakagira n'ubuzima bwa paruwase, kubera ko icyo duharanira ni uko kiliziya ijya imbere. Icyo ni kimwe. Muri iyi myaka rero 50 twakwishimira mu ikoraniro ryacu ni nuko twagiye dutera imbere. Turetse inyigisho abantu bahabwa, ibyiciro dufite, buriya buri minisiteri buri gihembwe ifite inyigisho ikajya kwiherera, abagabo n'abagore bagira inyigisho, abo wavuze ngo abapfakazi bagira inyigisho, urubyiruko rugira inyigisho, ariko nanone kwa guhuriza hamwe niba ari nuko duturanye n'abakongomani byanatumye tuniyubaka ku bijyanye n'ubushobozi. Ubushobozi, ikoraniro ryacu rifite ibyuma dushobora kuba twajya hariya natwe tukaba twakora igikorwa tutagiye muri rya terambere warubajije. Muri iyi myaka 50 twumva ko ntacyo twajya gutira, twumva ko abacuranzi aho kugira ngo tujye gushakisha, natwe ubwacu twihingamo yangabira Imana iduhaye tukaba twayifashisha abandi. Uretse ibyo byo kuba abantu bariyubatse, nuko nanone uko inzego zigenda zisimburana hasigara wa muco w'uko n'ugiye hakumva ko ashobora gukomeza ibyo mugenzi we yatangije, aho kugira ngo uze urandura urimbura, ariko hakaba niba byita uruhererekanye rw'ubuyobozi ibintu kugira ngo bijye mbere. Ikoraniro ryacu rero icyo twishimira muri iyi myaka kuva 84 kugera uyu munsi rimaze kubyara inshuro, none ntagiye kuvuga umubare, ariko ndashaka kubabwira ko ryabyaye ikoraniro. Ubu noneho ni paruwase ya Muhato. Paruwase ya Muhato nayo ibyara paruwase ya Mbugangari, tubyara paruwase ya Rambo. Ayo bwabaye amakoraniro 3. Ejo bundi ryongeye kwibaruka ribyara amakoraniro 2 nanone y'Impanga, rimaze kubyara 5. Ako 5 kose ariko ntibinatubuza kubaho. Nabamenyesha ko nubwo ryagiye ribyara urisigaye nkaho zisigare muri kara gace k'umugi gusa gatoya, ariko ikoraniro uyu munsi turabara abantu bari mu ma ministeri 133. Abatari ministeri nabo barahari, kandi muri 133 abasenderejwe ni 102 bakora ibyo bumva, bakora ibyo bazi, kandi babukereye guhamya Nyagasani aho bari hose, aho rukomeye. Nkaba rero numva nishimiye icyo ngicyo. Natwe ubwo turiho turashaka kuzavuga ngo muri uyu mwaka twishimira anniversaire, kuko niba tuvuga ngo twatangiye muri 1984, ubu ni 24, ni imyaka 40 iri koraniro rimaze. Natwe ubwacu turashaka kuzareba uburyo twakwicara tukisuzuma, tukareba mu myaka 40 ibikorwa tugezeho, aho duhagaze, ese niki twagira. Ariko ikindi kisumbye ibindi byose ministeri zagiye zibikubwira, ni uburyo abantu bashyize hamwe bakaba bakemura ibibazo byabo, yaba amakimbirane, kuko aho abantu bari ntihabura uruntu, abantu baricara y'amakimbirane akarangira. Byaba ibibazo by'ubushobozi, uyu munsi ni ukuvuga ngo icyo duharanira ni uko umuntu turi kumwe ataheranwa cyangwa ngo abure kujya kwivuza kandi twebwe duhari. Yaba ari mituweli turayishyura, yaba ari ibindi bikorwa tukabikora, kugira ngo twese dushakire hamwe. Kandi intego dufite ni uko ntihakagire uburara, twe twarahariye. Murakoze, murakarama. Ngaha rero aho dusoreje ikiganiro cyacu, abakomeje gutega amatwi Radio Maria Rwanda, twibutse ko turi muri paruwase Stella Maris, Diyoseze Gatolika ya Nyundo. Mwari kumwe nanjye Magarambe Theodore. Mukomeze mugire ibihe byiza n'imyiteguro myiza ya Yubile. Nyagasani dufashe.